Mukomere cyane umukunzi wanyu Makonda baramukije nkuko bisanzwe uyu munsi nifuje ko tugira amagambo make tuganiraho ku bimaze iminsi tuvuga kandi dufata n'ingamba zifatika mu bibazo abanyarwanda bafite tureke gukomeza twizengurukaho dukomeze kujya twibaza ngo bigenze bite ku bintu tubona bashyiraho Rukara rwa Bishingwe rero kubera ko Rukara rwa Bishingwe hari aho bari bari kumwe babonye umuzungu ahagurutse bamusiga wenyine ariko Rukara rwa Bishingwe yirwanyeho kandi inkuru mbitaye burayi nkuko uyu mucuranzi w'inanga bivuga hari ikintu kimwe tugomba gutandukanya ntabwo nashyizeho iyi ndirimbo ya Rukara rwa Bishingwe kugira wenda se ngo numve inanga harimo ubutumwa hari abantu imitwe y'ingabo yari iri kumwe na Rukara rwa Bishingwe itandukanye urukemba ibiki n'ibiki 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 abo bose babonye Rukara rwa Bishingwe umuzungu amwatatse barirutse Rukara rwa Bishingwe yasigaye arwana urugamba kandi yararutsinze muri ibi bintu turi kujya tuvuga muri iyi minsi harimo abantu benshi cyane turi kumwe mu itimu turi igikundi kinini cyane ko dufite abantu dufatanya muri urugamba turimo ariko abenshi ni abanyabwoba abandi ni ibinyoma abandi ntabwo ushobora kumenya aho bahagaze kubera iki ntibyumvikana ukuntu umuntu ashobora kuba yarahunze FPR Inkotanyi kubera ubwicanyi akarengane bikorerwa muri kiriya gihugu warangiza wamara kugera muri Amerika ukagera i Burayi ugahindukira ugatangira gukorera wa muntu
kandi nge nguherutse uri impunzi ibyo ni ibintu biteye ngo bibabaje ku buryo gufatanya n'uwo muntu rugamba ntabwo nawe twagera ikindi umuntu ahurudutse i Burayi nta ndamage wita Mugasa avuye mu Bubiligi aramanutse agiye muri Malawi kugira ngo yice nabi impunzi azitegeka gukora FPR andi makuru namenye no kuri umugabo muri 1994 uyu yari muri baba tekenzi batito rutarimara uyu ndamage turi kuvuga n'umwicanyi Kabombo ikindi kintu mugomba kumenya nuko uri ndamage ntabwo byari ndimwajyaga mwibaza ngo bigenda bite ngo abantu bitwa gute dani munyuzoro ubwe ava i Kigali agata muri hoteli ya ndamage simbizi niba afite hoteli i Kigali cyangwa se ayifite muri Malawi ariko mumenye ko hariya niho dani munyuzo apangira ubwicanyi bwose bushoboka ambabwiza ukuri ko rero imishinga miremire iremereye tuyivemo imishinga miremire iremereye ijyanye ngo nibyo ngo kuyobora igihugu ngo kugira gute ibibiri hari ibibanziriza hari tugomba kubanza tugasiza ikibanza cyaho tuzubaka kubera iki FPR ntabwo turwana n'abariya FPR ishaka ahantu ihishe imitungo yayo abo bacuruzi bose mumva ngo batuye za Senegal za Cameroon za Ghana za Congo aho za Zambia za Malawi Mozambique ni imitungo FPR isaba abaturage ijya gushorayo igashyira abicanyi bayo kugira ngo babe bafata ibyicaro ibirindi ejo nibihinduka bazaba bariteganirije baziruka basanga imitungo yabo abo bashumba babo rero babaragirira haba muri Afurika haba i Burayi nibo tugomba kubanza tukabashaka umwe ku wundi ndabwiza ukuri ko gihe nubwo abantu bava muri urugamba bakiruka nzarusigamwe agatwa ariko urugamba ruzarangire hari ibintu duhora twibaza buri munsi twibaza ugasanga abantu bari gupanga ibintu bidafite 12 umuntu arakubwira ko azakwica akaguhiga abakozi be barahari Zambia buzuyeyo aya maduka je arabona ubusa ngo makangura abandi ngo kwica ngo mubonge guhamagara abanyarwanda kwica ngo abandi abanyarwanda ibyo sinzi aho biva hanyuma iyo bavuga ko bazaza kwica abantu babivuga bihishe bakabikubwira hanyuma ngo utege ijosi kugira ngo ube umwana ibyo byaha twarabirenze genda babwira mako ntabwo nahagurutse muri urugamba kugira ngo nihishe nijya guha urukiko rwose urwo arirwo rwose rwampamagaza ku byaha bikorwa n'inkotanyi FPR niteguye kuburana ibyo rero byo gukangisha abantu ngo mwahamagara abandi kwica abahamagara abandi kujya kwica impunzi ntabo mbonye ntabo mbonye ibi bintu abantu bagomba kubivamo gute hari ikintu butamenye kandi nigeze kukivuga murabona ziriya mvuru zabaye muri South Africa bita ngo bira bya xenophobia mwari muzi ko na FPR imfite mu kaboko amatora yo muri Zambia yarangiye ubwashize mwari muzi ko bashatse abana bakabagura ibyangombwa by'abana mugambo bari bameze nka bari bacunga umutekano mu giturage babashakiye ibyangombwa babashakiye imyenda buti barabikora mu gihe cy'amatora baragenda basenyera abanyarwanda barabatwikira bagira gute ibyo na FPR yabikoze ntabwo izi ko ibyo bintu tubize iyo n'amakuru ndayo afite si amakuru gusa ndayo afite no kuri odiyo n'abo batumaga navuganye nabo nimurangiza mujye mukomeza mwicaye ngaho ngo ibindi bintu bya politike turi gukina politike tugomba gukina ni iyo kwirwanaho tugashaka ibirindiro byose bya FPR n'usa n'abakozi bayo ahari hose tukabahiga ibi mbabwira mako ni ukuri
ntabwo twazakomeza gutegeka ni ukubanza tugasenya ubutunzi ubwihisho bwa FPR n'abatwihisha n'abatuhisha ngo turi kumwe bose bakajya hanze. Twebwe rero imiryango yaradutaye kubera ko iranaduca kubera ko nyine twebwe ngo twarenze amahaniro ariko ntitwabarenganya kuko walitekwa nyara babafashe bugwate banyarwanda bose. Ntabwo twakomeza kurebera uku nguku ngo abantu bakomeze gupfa, abantu bakomeze kwicara mu magereza, abantu bakomeze kurenganywa, abantu bakomeze gusenyerwa no hanze. Wabwira umuntu ati nyabuna mwubake gurupe yo kumenya ngo ninde munyarwanda mushya wavuye mu Rwanda waje, mwitondere abacuruzi, abacuruzi bo mubitondere kuko icyo gishoro aho kiva turahazi, mubitondere abo bacuruzi abari muri sinzi wanyandikiye ambwira abacuruzi bari muri Centrafrica abari Brazzaville abo bari muri SADC n'uburetse Imana nishoboza ndatangira igipindi cyo mu Giswahili muri iyi weekend rwose ngomba kubivuga ntabisakuza, ngomba kubivuga kabisa. Ubundi byari ndi bandajya birwa bagongo bashaka ngo budget ndende kugira gute, no tugomba guhiga umwanzi ahari ibyo akorera abanyarwanda akabyo tumukorera atari n'ibyo gusa, iki kirego tugomba kukizamura tukakigeza mu nzego zibishinzwe. Nawe ibintu FPR ikomeza kubabeshya batera ubwoba ibyo ibyo simbizi sinumva ukuntu bimeze, ariko sinaba ndaho ngaho mako nanze agasuzuguro, nanze agasuzuguro sinaba ndaho ngaho ndi impunzi ndi gushaka ubuzima ngo umuntu azanyare ku ijosi kirazira kiziririza. Ibyo mbabwira ni ukuri, muzajye mubaza abo twabanye ntabwo ariko nteye nanga karengane aho kava kakagera. Ikintu mugomba kumenya rero ni uko biga imishinga y'impunzi bagomba kwiga imishinga ifatika, imishinga y'ibikorwa. Ntabwo mbabeshye, mugomba gutanga ibirego muri izo leta ziri aho ngaho mukerekana ko umuntu ababangamiye, byaba ngombwa bikaba mu rwego mpuzamahanga. Igisubizo kitabonetse twarasakuje ubwo nyine igisubizo bazajya bakiha nta kundi ko ntabwo byumvikana. Hanyuma rero ngo hari amashene bari gufunga mu Rwanda, hari amashene ya Go TV sinzi ibiki n'ibiki. Erega reka mbabwire, umaze gufunga ishene ya cyuma warafunze ya karasira, harya ubwo ugafunga Damanje, ugafunga Rashid, ugafunga chano ya David, hari ibintu mujya mumubwira gena barabwiye ngo nabakanyakanya ntaho bari atanazi yaricaye kubari cyicaye. Ndababwira ngo igihugu ubu ngubu kirayoborwa n'uko umuntu abyutse, ubyutse n'utanga ibitekerezo. Icyo mbasaba rero ni kimwe, niba mwumva tuzakomeza kwicara ngo turebere muri abo sindimo nzasigara nka Rukara, niba imishinga ari ya yindi yo kugenda tukavuga ibintu ngo dufite abayoboke tutari kureba abayoboke dufite abari, tutari kureba umuntu uyu n'uyu ku ruhande runuru ahagaze gute, ibyo bintu numva twaba turi guta umwanya. Yewe mbabwize ukuri, ntabwo nifuza ko dukomeza gukina politike zo mu rwego rwo hejuru kwigisha abanyarwanda ubwa FPR buri munsi ngo dushobora kwigisha abanyarwanda ubwa FPR. Abanyarwanda FPR yiciye kuva yakwinjira mu gihugu
abanyarwanda kweri yiciye ibakurikiye muri Congo ibatsinda ikibaho ibatsinda mu buvumo ibatera amagrenade ibatega za mine ibasenyera amazu igira gute warangiza ugatumwa niri kwigisha abanyarwanda urubwa FPR uwo muntu ukeneye kwiga urubwa FPR ninde nawe ubyigishwa uwo ngo ntabwo ari umunyarwanda abantu barabaga gufata ingamba zo kwirwanaho duturutse aha mu buhungiro aho turi aho murere ku isi yose ahubwo tugatumwaye turi kuvuga ubwo bwa FPR ariyo nirabuze Amerika irabuze Ubufaransa burabuze Ubwongereza burabuze isi yose ahubwo keretse batwigishaga uburyo bacengera bagacengera muri ibyo bihugu byaho hepfo mu majyepfo ariko turi gusobanura ibihugu byo mu majyepfo ariko kujya kwigisha abanyarwanda bwa FPR n'uburyarya n'ibinyoma byabo ni uguta umwanya tugomba kwiga ingamba zo kwirwanaho aho turi nta kindi kintu dukeneye abantu barapfa buri munsi mu gihugu abantu barashimutwa nk'ihene no hanze aho hanze abo twagaye ndababwira ntese ntaho ni mufite numva bari kumbwira ibindi bintu nje mbanze mbabwire buri muntu wese nashaka inkoni yo kwitabara imbwa ni mu mukera akubita amajigo niba kandi yishe mu byatsi byumye usuka esansi twike nta kindi kintu cyakorwa isi ntabwo izakomeza kumva ubucucu bwacu ngo ngo batwishe ejo bundi batwiciye umwana bakwiciye umuvandimwe niyo turi kuvuga gutya tubona nk'abasazi iki kintu abiga imishinga nimwigisha abaturage imishinga yo kwirwanaho impunzi kandi zimenye nabamenye ngo ninde uzana abashyitsi abashyitsi baze bakagenda bakagaruka ninde ni bande bakorana ndacyategereje ya mazina byibura icumi ku bantu bamaye ubuhamya kugira ngo mbone amazina icumi naheraho by'abantu birukanywe Malawi kubera uwo mugabo abantu bakorana nawe kuko hari ibintu udashobora gukora udafite gihamya munshakire abantu amazina icumi gusa yonyine arahagije by'abantu batangishwa amafaranga ku ngufu ariko ndabizi urutonde rurahari ku ikamba bigize ku rubuga ariko si biba rutonde nshaka ba nyir'ubwite bavuga bati rwose twebwe amafaranga twari yatanze n'umereza amakuru amazina ye ndayagira mu ibanga ndayagira ibanga ariko byandika ahantu mbyohereze mu bamatata b'uburenganzira bwa muntu mbyohereze aho bishoboka hose ubundi uwo mugabo rero tumushugurikire tumushakire umuti abarimo bimuka cyangwa asubire mu Rwanda ikindi ntabwo ari umuntu kubera ko amakuru mfite nuko yagiye ngo umugore we mukuru yamusanze muri Malawi aramufungisha yamushyize muri gereza yemwe bisanzwe kubabanye batandukanye ariko abantu babyaranye nyine urumva ko ibyo ni ibyabo urumva ko uwo mugabo afite ukundi kubateye hanyuma rero nuko byanze bikunze abantu muhagarariye amashyaka ya politiki niba mufite abayoboke banyu bari hariya hepfo nimubabwire batangire bakusanya amakuru y'uwo mwicanyi mu gasa iyo ndi kuvuga abo muri Malawi ni akazi kanjye numva nka polisi ngo y'u Rwanda igiye kujya muri Malawi yari uriya mwicanyi Dani Munyuza wari wagiyeyo ahitiraho ngaho kuri uwo mugabo mu gasa ntabwo tuzakomeza kurebera ngo abanyarwanda bari gupfa ngo twanze kuvuga no ntawari mu rupfu nzapfa kubera ko niyo saha nicyo gipimo ntabwo nzapfa kubera ko umuntu ari kuntera ubwoba
ibyo ngibyo rero ndagira ngo mubyumve mwese ndagira ngo mwumve imishinga itari kubungabunga ubuzima bw'impunzi mu buhungi iyo mishinga nta kimaze impunzi zigomba kwiga kwirwanaho kuko niba umuntu akwirukanye mu gihugu akongera akagusanga hanze ngo aguhunge ufite uburenganzira bwo kwirwanaho by'abana ngombwa ukamwica bitujye tubivuga tubyature bari abantu n'abicanyi nta kindi bashakira bibaye ngombwa ukanamwica no kwica n'icyaha kwica n'icyaha n'indi nzoka yatera mu nzu afite ubushobozi ntayica harya mwebwe mwemera abisirayeli aho bagiye banyura bagiye babigenza bati sinzi ibintu mwiga mu musomo atsinda ibyo ari byo impamvu ariko babivuga ni uko baba bari mu mahoro adashira icyo nababwira kimwe ubujiji ntibuveho bya bihe ntibiveho ntabwo twigeze tugambira na rimwe kuba bicanye mu buzima bwacu nta nubwo tuzaba bicanye ariko kwirwanaho kwirwanaho sinzi imana kuvuga ngo ntuzirwaneho sinzi ukuntu yari imeze imana yarangije akazi kayo yararemye ibigomba kugutunga n'aho ugomba gutura irangije iguha amaboko iguha amaso iguha amatwi n'amazuru iguha ururimi iguha ibirenge iguha ubwonko bwo gutekereza yarangije akazi kayo iyo mana rizakubwira ngo ngo tege ijosi bakwica iyo mana ntabwo ari imana y'ukuri bashobora kubikora ku mutsi ariko umujyi ujye kwitabara uritabara ibi si yose byumva ko tugomba guhaguruka tukitabara niba ari amaboko n'abandi bayafite abantu bagomba gushyira ubwoba ndumva rero nk'abatindi yereka mbasenze aka karimbo ka rukara rwa bishingwe ariko mumenye ko ibishinga birebire biremereye cyane bidafite icyo bimariye abenegihugu ntibihagarare ubu ngubu ni igihe cy'imiradi ya yindi y'ibikorwa bifatika ibirindiro bya fpr aho biri tugomba kubisenya uko niko kuri nibashwire bazajya kuturega amawudiyo yabo y'ibyo bazaza kutwica turayafite ubwo rero utiteguye kwitabara ni akazi ke azapfurwe gema ko ntabwo ndimo bayi kamubandiye akigakwishegetse wanyirengaye